Ariko sister, mu kanya mfite umushyitsi. Bro, narakubwiye ngo aba bashyitsi bawe ntabwo nkeneye. Uriya basi mbabarire, uyu munsi ureke abashyitsi banjye binjire, ndibuze kukugurira. Ibyo ntibindeba, ubwo ari aho ngiye ndaza. Ntaribi nyine, nimba ubyanze nta kundi. Ariko ubundi mushiki wanjye niwe untegeka we. Njya kureba bro wanjye ko yasinziriye. It was at this moment he knew. Ese sister, uvuye? Nari nakubwiye ko nagiye ku irembo. It was at this moment he knew. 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 Sister nyine, genda ukingurire umuntu wo gukomanga. He fucked up. Urinde, urashaka iki? Nitwa Emi kandi nkaba ndi inshuti ya Dushimire, tukaba ariwe nje kureba. Ni wowe yarambwiye ugiye kuza kumusura. Mbwira nimba hari cyangwa umbwire nimba ntawe uhari. Ibyo ushaka kumenya, ntawe uhari. Hari ikindi se? Ngaho genda. Ese sister, igihe mwavuganiye uri kuvugana nande aho ngaho? Igihe wahereye uvuga uri kuvugana nande? Iya, urimo uravugana nande? Wowe uje gukora iki hano? None se ko nahenje kureba uwo muntu muri kuvugana? Mbega umwana, yarambwiye ko ntawe uhari. Sura mubyara urimo. Ese Dushimire, waje hano nkakubwira ma? Ese Emi waje? Ntabyo nari namenye It was rwose. at this moment Uzi he ko uyu knew. mwana yari yambwiye ngo ntabwo uhari ma? Sha sister wanjye ntabwo ajya ashaka abantu baza hano, ntabwo bintunguye. Ntabyo mba nshakanye. Ese Kado, wampaye inzira nkinjira? Kadogo ni wowe, urabona angana nawe. Dushime, uyu niwe mushiki wawe wambwiraga? Man, ni uyu nguyu kabisa. Ese ko mba mbona afite ubugambo bwinshi ma? Ntawagira ubugambo burenze ubwawe. Ye, nijye umbwira peti? Ni wowe nyine, hari undi uhetse se? Ahubwo taha. Ese sister, wamuretse akinjira? Okay, nimba umushaka umusange. Ese uriya ko nagusabye imbabazi nyinshi, wambabariye ibya none? Aho ngaho ntabwo ariho bazana abantu uko bishakiye. Dushime, aka kana niko kari kukubwira gutya ma? Reba ukuntu kangana ubu ngubu kakurusha imyaka ma. Unyise agaki aho udatangira kumenyera? Nkumenyera? Mumbabarire rwose, mureke gukomeza gutongana. Nawe ngiye mu rugo gato, ndaje nkwereke. Wowe se wankanga utagira ngo ni uko wifatiye musaza wawe? Rero Emi, ntushaka ugende, tuzashaka kandi duhurira. Uretse ariko kariya kana niko uri gutinya umusa? Wowe ntabwo umuzi, iyo yarakaye yamara abantu. Man, ubwo reka ngende nakundi. Utari wagenda, umva bro, nawe ngwino tugende hariya nsobanure ukuntu ubwira abantu ngo baze hano kugusura kandi narakubujije. Ese sister, wagiye ugira impuhwe ko? Bro, ngwino nkwane ku buryo n'undi munsi utazongera. Nta nubwo utekereza ko nakubujije kuzana abantu. He fucked up. Wese ugiye kunkorera iki sister? Z'ubu koko? Muraho, nitwa Oriane, ni umukinnyi wa comedy na turabasaba mukande subscribe kugira ngo comedy zacu zikugereho, tukibutsa ko ushobora no gukanda subscribe ukanatanga igitekerezo cyawe muri comment, wibuka ko no gukanda subscribe na share ari ingenzi. Murakoze, yari Oriane, murakoze cyane, turabakunda.